Oya, ko wavuze ngo abantu bose uremye ngo ni insengero z'Uwiteka, nanjye ndi urusengero rw'Uwiteka, cyangwa ndakawese ko hanze y'urusengero, ariko ndi urusengero rw'Uwiteka. Abantu mwese mwazamurusengeramo, mwazamutaha mwabaye abapagani. Dore ibitutsi, dore! Ariko sinukana, sinukana. Mwabonye wa mubyeyi natangije muri video? Mwabonye ukuntu afite ibitutsi, wagira ngo atorezwa muri za Tabagwe kwa Yago? Mwaramubonye? Hey! Uru rusengero rw'Uwiteka, wa mukobwa we, urusengero rw'Uwiteka ntirufite umudigi nk'uwo wawe umeze nk'idegede ryari ryerera ku musozi. Niba uzi ko ufite inda imeze nk'umudigidi, nyabuneka, uri umuntu w'umukobwa, nyabuneka genda ukate nk'uko Buriyane. Buriyane nabaha nimero z'uwo muntu wawukasemo kabiri abarangira. Naho ibintu byo kugenda ufite umudigi ugeze iriya, unese umugabo wazagira umudigi, ugira umudigi, yemwe, ninde uzatwita? Ninde uzatwita? Ni hahandi usanga umugabo wawe, umugore wawe waratwite, nawe ufite umudigi. Umuntu yabona muri mwebwe, avuze muri mwebwe ninde utwite? Cyangwa umugabo aba yarateye inda umugore ku wa mbere, n'umugore agahita atera inda umugabo ku wa kabiri, bivuze ngo bose baba batwite. Ikibazo ni uko umugore aba atwite umwana, ikigabo gitwite ibibyeri n'ibimitsingi. Ye mugabo, gabanya inda, genda urugabanye, ubaze aho Buriyani yarucakatiye nawe barukate. Ibintu byo kugenda ubebesa urwo rudigi, urutumbagiza, urugira gutya nk'ahari agashira ka mu gitondo kari gukubitwa n'umuyaga. S'il vous plaît, c'est la kekere sekite koma kaka tumba tumbagana inda. No, no English, no Kinyarwanda. Umva rata, twari tukiri kuvuga kuri Buriyane. Aragiye akasa umudigi, arawugabanye, wari wararenze umurongo, waraturumbanye, warageze iriya. Imana iramufashije, arawutuntubuganye. Amaze kubona ko inda yari afite ari icyaha, uriya mudigi wa Buriyane ni icyaha, aba aravuze ati: "Kanjye kugira ute? Kubatizwa." Aba aragenga agiye kubatizwa, pasiteri aba aramufasha, aramudibitse rimwe, kabiri. Buriya tutabeshye, wabatijwe koko? Niba ari ibyo, sha nawe ngiye kubatizwa. Niba warabatijwe koko, buriya izi ngegera ziri kujya mu maso n'ibiki? Niba warabatijwe bya nyabyo, sha nanjye ngiye kubatizwa. Iyo umuntu agiye kubatizwa ngo ajya avuga: "Njyewe ka kajwi wa Gatanazi nemeye ko."